Ndabasuje mwese mwahisemo kurikira BTN kuri iki cyumweru. Uyu ni umwanya tubagezaho amwe mu makuru yaranze icyumweru. Mugiye kugezweho nanjye Liliane Iradukunda. Amakuru yacu yaranze icyumweru, reka tuyahere ku itangazo rya Minisiteri y'Uburezi ryasohotse ku mugoroba wo kuri iki cyumweru, rigaragaza ko Minisiteri y'Uburezi yatangaje ko yafunze amashuri y'incuke, abanza n'ayisumbuye mu mujyi wa Kigali. Abanyeshuri bakaba bashishikarizwa kwiga hakoreshejwe ikoranabuhanga. Mu itangazo Minedic yashyize hanze kuri iki cyumweru, yavuze ko iki cyemezo kireba amashuri ya Leta ayigenga kandi kikazatangira kubahirizwa kuri uyu wa mbere tariki ya 18 Mutarama uyu mwaka 2021. Ni icyemezo Minisiteri y'Uburezi ivuga ko ngo yafashe mu rwego rwo gukumira icyorezo cya COVID-19 cyane cyane mu mujyi wa Kigali. Uyu mwanzuro ngo ukabafashwe ku bufatanye na Minisiteri y'Ubuzima. Muri iri tangazo ryasohotse kuri iki cyumweru rigira riti: Ubwo gukomeza gukumira icyorezo cya COVID-19 cyane cyane mu mujyi wa Kigali, Minisiteri y'Uburezi ku bufatanye na Minisiteri y'Ubuzima iramenyesha abafatanyabikorwa bose ibi bikurikira: icya mbere, amashuri yose y'incuke, abanza n'ayisumbuye, yaba ya Leta ndetse n'ayigenga abarizwa mu mujyi wa Kigali arafunze kuva ku wa mbere ku itariki ya 18 Mutarama uyu mwaka 2021. Amashuri harashishikarizwa kwiga hakoreshejwe ikoranabuhanga aho bishoboka hose. Abanyeshuri biga bacumbikirwa mu mujyi wa Kigali bazagoma mu bigo byabo bakomeze guhabwa serivisi z'ingenzi. Icyo ni cya kabiri. Icya gatatu, amashuri yose atabarizwa mu mujyi wa Kigali hazakomeza kwiga uko bisanzwe hubahirizwa amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Izi ngamba zizavugururwa nyuma y'ibyumweru bibiri hamaze gukorwa isesengura ry'uko icyorezo cya COVID-19 kizaba cyifashe. Dukomeje n'andi makuru yaranze icyumweru kandi ajyanye n'icyorezo cya COVID-19. Muri iki cyumweru, Umurenge wa Nyarugenge ni mu Karere ka Nyarugenge, ubuyobozi bw'uyu murenge ku bufatanye n'inzego z'umutekano bwataye muri yombi urubyiruko rw'abasore n'inkumi bagera kuri 13 bari bateguye ibirori akoho batubahirije amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 arimo no kuba kuri ubu ibirori bitemewe. Inkuru irambuye na Ndahiro Valens Papi. Abafashwe bose uko ari 13, abakobwa bari barindwi, abasore ari batandatu, aho basanzwe mu mudugudu w'Ishema mu Kagari ka Kiyovu mu Murenge wa Nyarugenge, ahagana ku isaha 3 n'igice bishyira saa yine z'ijoro kuri uyu wa gatanu tariki 15 Mutarama 2021. Uru rubyiruko rwasanzwe rwiteretse amayoga ndetse n'itabi rizwi nka shisha ryaciwe mu gihugu cy'u Rwanda mu mwaka w'ibihumbi 2017, nyuma y'aho Minisiteri y'Ubuzima yari ishyiriye ahagaragara itangazo ricira itabi ku butaka bw'u Rwanda. Amakuru yitabwa muri yombi y'uru rubyiruko rwari rurimo kwishimisha muri iyi nyubako ndetse n'umuzamu wari urinze iyi nzu yashimangiwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyarugenge, Madamu Mukandahiro Hidayi. Mu gikorwa rero cyo gukurikirana tureba ko amabwiriza ya COVID yubahirizwa hirya no hino, iyo tumaze gucyura abaturage saa mbiri tuzenguruka umurenge tureba uko byifashe. Hanyuma turi muri ako kazi nari ndi kumwe na komanda wa polisi n'inzego z'umutekano dukorana ku murenge, tumenya amakuru ko mu Kiyovu umudugudu w'Ishema hari ahantu hari inzu yateraniyemo urubyiruko rurimo gusa naho rukora ibirori, turi mu minsi mikuru kandi turi mu bihe byo kurinda COVID. Ubwo rero twahageze kuko dusanga niko bimeze, tuhasanga urubyiruko rurimo abakobwa barindwi n'abahungu batandatu ndetse n'umugabo umwe ucunga iyo nzu. Tujyamo tubasangamo, dusanga bari kunywa rwose, ubona bizihije ibirori mu buryo bukomeye, hari bafite bya bintu bita shisha bari kubinywa. So biba ngombwa rero ko tubafata, duhamagara na polisi tukaba tubashyikirije urwego rwa RIB kuri sitasiyo ya Lagarete. Ubu byarenze kuba icyaha cyo kutubahiriza amabwiriza yo kurinda COVID, hajemo icyaha gikurikiranwa mu buryo bw'umwihariko, navuga ngo buhana bw'ibyaha mu mategeko mpanabyaha. Ntabwo njye neza amategeko, ariko ndatekereza ko impamvu ko twagishije inama inzego zidukuriye dusaba tugira inama y'uko ubwo hajemo ibintu byo kunywa shisha, ko shisha n'ikinyobwa kitemewe gifatwa mu rwego rw'ibiyobyabwenge, ko tuba twarakuri RIB. Ndibaza ko ari ibisigaye RIB n'inzego z'ubushinjacyaha n'ubucamanza bazakora akazi kabo. Navuga ngo wenda akazi twagatangiye saa 2:50 hafi saa 3. Byabanje kutugora kuko benshi bari bikinjyanira mu byumba kuganira nabo kugira ngo nibura babashe no kwemera kuba dushobora kuvugana nabo tubasobanurire ndetse n'amakosa bakoze. Byadufasha umwanya munini, impamvu umuntu turangije aka kazi aya masaha. Aha yaboneho no kugira inama urubyiruko rukomeje kwishora mu birori nk'ibi rwirengagiza icyorezo cya COVID-19. Mu by'ukuri icyo dusaba abaturage ni ukuri, mu kanya njye nahoze ndeba
muza ira report ya minisante ishira ku rubuga mbona abantu 250 nabwiye bagenzi banjye ndavuga nti ibintu biteye ubwoba ariko abantu ntibabyumva niba tumaze kugera ku rwego dufite abantu 250 banduye icyo dusabwa no kubahiriza amabwiriza by'umwihariko rero rwose ndagira inama urubyiruko bibona ngo hapfuye abantu imyaka 50 hapfuye abantu imyaka 90 covid ntawe itahitana kandi niyitamwica yamutwarira n'umubyeyi cyangwa akamutwarira n'umuvandimwe ikizera nuko abanyarwanda muri rusange rwose nibarebe yuko dukeneye ubuzima kurenza ibindi byose byishimo tuzabigera uko turi bazima abaturage batuye umurenge wa Nyarugenge reka mbanzana n'abashimire by'umwihariko nibura ko bagerageza kuduha amakuru y'ibibera aho dukorera by'umwihariko inzego dukorana ku mudugudu ndetse no hirya no hino kuko nibi tubigezeho kubera amakuru twahawe n'umuturage bivuze ko rero abaturage beza nibura bashobora kubasha kuduha amakuru amabwiriza atari kubahirizwa biranadufasha no kurinda ibyaha ariko icyo nabasaba nanone Nyarugenge abaturage ba Nyarugenge twe turugarijwe navuga ngo turugarijwe kurenza abandi bose muri uyu mujyi kuko nitwe twakira abantu bose baza muri uyu mujyi aba bana twafashe hafi ya bose naganiriye nabo nta n'umwe uvuka muri Nyarugenge baje kwizihiriza ibirori byabo muri Nyarugenge ubwo rero navuga ngo ni twebwe dukwiye kwirinda tukanarinda n'abandi uru rubyiruko rutawe muri yombi mu gihe n'ubusanzwe umuyobozi w'umujyi wa Kigali bwana Pidansi Rubingisa aherutse kuburira uru rubyiruko rukora ibirori nk'ibi mu kiganiro cyihariye yagiranye na BTN TV rubyiruko turabanza tumvikane ko nibyo koko hagati y'urubyiruko bafite imyaka 20 na 40 urabona ko ariho bagenda bagikomeza kugira iminsi mikuru guhura no kumva bafite amashagaga y'urubyiruko ko wenda bo icyorezo kitabafata kuko kera bajya bavuga ngo nabakuze gusa barwara cyangwa bagashegeshwa urubyiruko rero n'abagenzi babo bari kubabwiriza kuko dufite abandi bakorera bushake mu mujyi ndetse no mu gihugu hose b'urubyiruko nibo bari n'imbere mu kurwanya n'iki cyorezo niba dufite abakirwanya cyane tukaba tugenda n'abandi bateshutse bashaka kuba tari kwitwara neza cyane no kongera kubibutsa ko cyorezo kiri kwica kandi kirica n'urubyiruko igikorwa no kubibutsa no kubakangurira guhagarika ndetse tukanahana turageza abo duhana mujya mubona barara muri stade abishyura amande ariko ntitugeraho buri muntu rwose yumve ko ari iki icyo agomba kugira ikibazo cye amakuru yaje kumenyekana nuko uru rubyiruko rwarurimo abanyarwanda basanzwe baba mu mahanga ngaho bari bateguye ibirori bagamije gusezeranaho mu gihe biteguraga gusubira mu bihugu basanzwe babamo BTN TV mu murenge wa Nyarugenge mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi. Twerekeje mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Rwamagana muri iki cyumweru mu mudugudu w'Umurinzi mu kagari ka Bwana ni mu murenge wa Munyiginya umugabo yatwikiye umugore we mu nzu nawe aritwika biza kurangira uyu mugabo nawe baramube bamutemye nawe ahasiga ubuzima inkuru irambuye na Yusufu ubona bagenda mu rukerero rwo kuri uyu wa kabiri mu mudugudu w'Umurinzi mu kagari ka Bwana mu murenge wa Munyiginya mu karere ka Rwamagana hamenyekanye inkuru y'umugabo watwitse umugore we akamutwikira mu nzu yarangiza nawe akaza kwitwika ariko akaza gutabarwa n'abaturage akajyanwa mu bitaro bya Rwamagana aho byaje kurangira ashizemo umwuka bamwe mu baturage baganiriye na BTN bavuga ko uyu mugabo n'umugore bose bari basanzwe bafitanye amakimbirane aho ngo umugabo yabwiraga umugore we ko azamwica ni ukuvuga ngo ngiye nagiye ejo bundi ku cyumweru kuva nagera hano nibwo nagiyeyo mama nkajya mbwira nsuhuza nkabona ko amfitiye urukundo noneho namanutse nzembagize umwana ngeze hari hefu mbona agapira k'umwana we kari mu nzira bituma ninjira mu rugo kugira ngo nkamushyire mpageze rero ambwira amakuru y'umugabo we ukuntu bameranye ariko nyuma gato nasanze ngo umugabo amaze iminsi yubaka mu nzu ashaka kugira ngo atandukane n'umugore abona ko habaho saro na korodoro ashaka kugira ngo ajye muri korodoro nako muri saro n'icyumba kimwe umugore nawe ajye muri korodoro n'ikindi cyumba noneho ndagenda umugore arabintekerereza ariko ibyo bintu nta kintu bigushushanyiriza urumva uyu mugabo muzabana bigakunda uyu mugabo ntiba yarakubwiye inwe bimbwiye ko ngo azamwica ngo yaramubwiye ngo azamwica kumva umugabo akubwira ngo azakwica ugakomeza ukagira wakwigendeye hakiri kare njyewe umugabo ntiyambwira ko azanyica ngo nindangiza mpagume noneho arangije arambwira ati yewe atereka nkubwire ati ngewe ati nkubwije ukuri ati uru rugo ati naje nsanga umugabo wanjye akodesha ati rero ati twubakanye iyi nzu ati ndetse hariho n'uruhare rwanjye ati nkareba kugira ngo njye kwangarana abana ati nkabona bitazoroha
ndavuga ntari kuvuga ibintu nta hantu bihuriye n'umuntu ubwo rero ejo urumva ko ejo nibwo byo byabaye kugira ngo rero bibege navuye hanjya kugura inkumugabo yacuruzaga inka ndayengeze ku muhanda umugabo nsanga ntahari ndivugisha ntayiwe ntangiye kuburara ntibuse ndateka gute kuko imvura yari ihise noneho anturuka inyuma umugabo anturutse inyuma numva arimo aransubira mu byo narindi kuvuga yari umugabo ukunda gusetsa noneho aravuga ngo hoya ngo undi mugabo aramubwira wari uri ku ruhande ati none se ruma ati ubundi kurimo kuhihibika na turi mu biki k'abantu barimo kuza kugura ibintu bakakubura ahita amubwira ngumva ngombara nguri standby ngo kugira ngo nkwihera ahantu uzajya uhacururiza undi nawe ntiyamenye ibyo ari byo arigendera ndamubwira nti se ruma wowe ugiye kujyayo ngo ngiye kwisubirira mu murinzi rero nahanga hatuye ariko yamaze gupfa binshushanyiriza ko yari arimo ari imigambi n'ubundi yari yacuze kuva kare kose ibi byabaye nk'inzaduka ariko byaba nk'inzaduka n'ubundi nk'abantu dutuye kuri uno mudugudu tunaturanye n'uwo muntu hari hatuye hari amakimbirane hagati n'uwo bashakanye bimaze igihe kirekire ntabwo ari cyavuba bari bakimbiranye umugabo yabwiraga umugore ko atamushaka kubera amakimbirane bafitanye noneho we akivuza ko amwirukana ngo nagende ntamushaka muri make umugore rero nawe akiyangira ndetse igihe kinini yahukanaga akamara iminsi itatu akamara ine akongera akagaruka umugore akanga kugenda nyine avuga ati ngiye sinshobora kugenda niba ushaka no gushaka abandi bagore ibi bintu twarabishakanye harimo n'imitungo yanjye navanye iwacu nuko rero aya makimbirane nyine nibwo ageje kuri uno munsi agahaha umugabo agambirira kumwica ubundi ibi bintu byaduteye impungenge cyane kandi twabonye ko ari ibintu bidasanzwe ku bwacu nk'abantu natwe twubatse ingo tubivanyemo isomo rikomeye cyane n'uwabaga afitanye ikibazo n'uwo bashakanye kubera ko rimwe na rimwe abantu babana ntibabura icyo bapfa ariko ntabwo twumva yuko twakimbirana kugeza ubwo umwe avutse ubuzima uwo bashakanye twumva ahubwo twe nk'abantu b'abagabo rimwe na rimwe twumva ibyemezo cyangwa ingamba twakwiha umuntu umwananiranywe mwajya mu mategeko ubutegetsi bukabatandukanya cyangwa se bukabagabanya n'imitungo cyangwa se kimwe muri ibyo umugabo akemera akareba aho yigira ariko agatanga amahoro mu rugo ikibi nabibonyemo natangajwe no kubona aho umuntu yica undi ruriya rupfu nk'umuntu babanaga bigaragare ko nubwo babanaga badakundanye ariko twabajwe na ruriya rupfu yapfuye pe umuyobozi w'akarere ka Rwamagana Mbonyi Muvunyira Jabu yashimangiye ko intandaro y'urupfu rw'uyu mugabo n'umugore ngo ari amakimbirane bari basanzwe bafitanye ariko ko abaturage bakwiye kujya batangira amakuru ku gihe kugira ngo bafatwe icyemezo gikumira ibibazo nk'ibi byabaye ni umugabo n'umugore bari bafitanye amakimbirane ariko bigaragara ko bari bariyunze n'imiryango yarabigerageje kujyamo umugabo yarasa n'uwahukaniye aho yacururizaga ariko yari yagarutse mu rugo banabanye neza nk'uko abaturanyi bari batangiye kubivuga nyuma rero umugabo aza kwica umugore aratwika n'inzu nawe agira ngo ahiremo ariko baza kumukuramo atarapfa ariko bigaragara yuko yari ageze ahantu habi n'ubundi kubaho bitari byoroshye bikurikije uko yari yamaze gushya igihe bari bategereje ko ambiransi iza niho umwe muri basaza b'umugore yaje n'umuhoro nawe aramutema akomeretsa na nyina w'uwo muhungu ariko ntabwo yahise apfa bamujyanye kwa muganga agezeyo amaze umwanya mutoya agwa ku bitaro bya Rwamagana ubutumwa dutanga ni ubwo kutihererana ikibazo icyo ari cyo cyose kabone naho baba babona ko ari gitoya kuko nabo babanaga byagaragaraga yuko batari bafitanye amakimbirane akomeye yo kurwana cyangwa ibindi kandi bakavuga ko umugabo ari umuntu wavugaga amagambo make cyane wari utuje so yuko twasaba abaturage kujya batanga amakuru hakiri kare aho babonye hashobora kuvuka ikibazo bakabitumenyesha kugira ngo ari inzego z'ubuyobozi bw'ibanze ari n'inzego z'umutekano tube twakihutira gutabara no gufata icyemezo hataraba ibibazo nk'ibyabaye nyakwigendera Rumanzi Egide ngo yamaze gutwika umugore we nawe ngo aritwika ariko ngo atabarwa n'abaturage ngo ari naho witwa Semana Emmanuel Muramu yamutemaguye ngo bikarangira ajyanywe ku bitaro bya Rwamagana ariko bikaza kurangira ashizemo umwuka urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rutangaza ko uyu Semana Emmanuel yamaze gutabwa muri yombi aho ngo afungiye kuri sitasiyo ya RIB ya Kigabiro kandi iperereza rikaba rigikomeje Yusuf ubona bagenda BTN mu karere ka Rwamagana.
Na muri iki cyumweru umuryango wa Kanyeshyamba Theoneste utuye mu murenge wa Ndera mu karere ka Gasabo wagaragaje ko uhangayikishijwe no kuba barabuze abana babo babiri ko bashimuswe n'abantu baje mu rugo rwabo bambaye imyenda y'abashinzwe umutekano kuva ku munsi wa kabiri kugeza kuri iki cyumweru abana bakaba bataraboneka. Abana bashyirwa mu majwi ko bashimutswe n'abambaye impuzankano y'inzego z'umutekano. Ni Niyonsaba Joviare na Ndayegamiye Jerome. Bombi akaba ari abana ba Kanyeshyamba Theoneste na nyina ubabyara Mukamana Ridi. Iyi nkuru tukimara kuyumva twanyarukiye muri uyu mudugudu wa Nyakagezi tuvugana n'umuryango w'aba bana. Tubabyara avuga ko ikibazo cy'umutekano muke ku muryango watari bwo bwa mbere kimubayeho ngo kuko mu mpera z'ukwezi kwa 12/2020 n'ubusanzwe ngo abambaye impuzankano ya polisi bari kumwe n'abanyerondo bamukinguje ahagana saa mbiri z'ijoro bakamena inzoga y'urwagwa yacuruzaga barangiza ngo bakanamuhata imigeri abana bagatabaza bavuga ko se bamwishe abaturanyi nabo ngo bagatabara bwangu ngo ariko byaje kuba kure kubi ngo kuri uyu wa kabiri bishyira kuri uyu wa gatatu w'iki cyumweru ngo baje saa tanu z'ijoro bagasaba umupangayi gukomangira abana aho bararaga ngo ubundi bakabashimuta kugeza amagingo n'aya bakaba baraburiwe irengero. Banteye mu rugo abantu barankubita ntazi aho baturutse. Hari harimo abantu babiri bari bafite imbunda, hari harimo ngera gutabara ebyiri nizo nabashije ntabwo namenya amazina yazo. Bamaze kunkubita tariki urayibuka? Tariki ni mu kwezi kwa 12 ku matariki ya mbere ntandibuka neza. Niho baje bantera mu rugo barankinguza bamaze kunkinguza hari sanga ahubwo hari saa mbiri niho bankinguje bamaze kunkinguza baransohora sohora intuzi ibintu byari by'ibitende byari mu nuza mwidomoro mbimena hanze maze kubimena hanze niho uwo muntu yankubise umugeri mba nguye inkubara abanciye umugongo ubwo narahagurutse nicara ku ntuza ku mushyigiko w'intuza w'isima abana bari bahari abana bavuze induru hahuruye abaturage benshi bari bahari icyo gihe kuko baje kugenda kubera ko nge bari bamaze kunzahaza ntabwo namenye uko bagiye mu kwa 12 ku matariki ya mbere twatewe n'abantu baradukinguza tutazi ariko harimo babiri bafite imbunda n'inkera gutabara muri uku kwezi ejo bundi kuri kiriya cyumweru umwana afata igare ajya ikabuga ageze ikabuga hari habayeho patrouille yo kwa kumutekano none ahubwo ngubwo ikintu cyabayeho baramuhagaritse bamuhagaritse abayobozi b'umudugudu bati uyu mwana ntakwiriye guhagarara mu nzira kubera ko kwa muzehe ni abantu batanga imitekano nta kibazo bajya baza kutwishakira none uwo wari urimo muremure w'urukara aravuga ati uyu mwana ni uwo kwa muzehe bamwe bacuruza hariya haruguru ati oya ahita ko amufotora amafoto atatu amaze kumufotora amafoto atatu ubwo mudugudu baramubwiye ati ikatire wisubirire mu rugo umwana asubira mu rugo njyewe njyayo ngiyeyo mudugudu arambwira ati ibi uyu mugabo sinzi bye niwe wari uhagaritse uyu mwana ariko tumubwiye ko akatigara akisubirira mu rugo umugabo ashinzwe iki uwo wambwiraga gutyo ni umudugudu n'umuyobozi w'umudugudu uwo wafotoye umwana we uwo wafotoye umwana ni ukuriye inkera gutabara mu kagari mu ijoro ryo kwa kabiri nibwo abana bari baryamye mu rugo bamaze kuryama ngiye kubona mbona haje umupangayi dufite anzaniye amatelefone yabo ati ba bana bawe barabajyanye hari saa tanu ngiye uwo mupangayi angeraho twifuje kumenya imibanire y'aba bana ndetse n'abaturanyi tuganira na bamwe mu baturanyi b'uyu muryango ku mibereho y'aba bana nabo bavuga ko aba bana babanye neza n'abaturanyi kandi ko bashenguwe bikomeye no kuba barashimuswe ari nacyo bashingiraho bavuga ko muri aka gace bahangayikishijwe n'ikibazo cy'umutekano muke ukomeje kuharangwa ni abana twari tubanye neza yaba na mama we yaba na muzehe nta kosa bari bafite rwose no mu gituranyi twese nta kosa bagiraga abantu bigeze baheruka kuza bagakinguza muzehe ngakanakubitwa ayo makuru mwana yamenye twarayamenye tuza no kumusura ka kabiri rero n'ubundi twagiye kumva twumva ngo wongeye bamuteye tuza kumusura twebwe icyatubabaje ni uko twahasanze umuzehe ari kurira ati
njyewe niyo batwara abana banjye ariko nkamenya irengero ryabo kugeza iyi saha natwe ikiduhangayikishije ntituzi ngo abo bana baraha ntituzi ngo babajyanye aha ntituzi ngo bariho ntituzi ngo barapfuye imyitwarire y'abo bana ndumva rwose nta muntu mbona ababwira nabi njye ntuye mu mudugudu w'abakora muri cya Ruzingi ariko hano nkunda kuhagenda kuko mba mpinguye nkagira gute nkanyura hano njye numva abo bana nta muntu nabona bahohoteye rwose nabanyuragaho bana mwe mwiriwe batiyego musaza urahinguye ndahinguye sindumva uwo bahohoteye sindumva uwo babwiye nabi ubundi umwana aramusakosheje ababyeyi bagomba kumenya ikosa yagize banamujyana akamenya iyo bamujyaniye naho gutwara abantu nk'uko batwara itungo bagiye ku isoko ntumva ibyo bintu bitabaho umutekano twavuga ngo barafite kandi baza kubakinguza ninjoro bakabatwara abantu ntacyo umutekano wino utawicungiye ntuzagire ngo urinyara gutabana zo zawe gucungira nta mutekano ufite ntawo bamarara biba bamara kwiba bakanageraho babacisha bafatanya n'abajuru urebye ku ruhande rw'uyu muryango basaba ko nimba aba bana babo barapfuye bakabaye banashyikirizwa imirambo yabo ngo ikaba yashyingurwa ngo cyane ko batwawe n'imodoka y'irondo y'umurenge wa Ndera mushakira abo bana aho baba baherereye ingereza zose nazizengurutse abana n'ababuze ni aho babajyanye simpazi nimba barabishe nimba bakiriho ntabwo mbizi kubera ko ingereza zose maze kuzizenguruka n'abashakishije n'ababuze ibi byatumye tunyarukira ku murenge wa Ndera ubwo twageraga kuri uyu murenge wa Ndera twakiriwe n'abarimo inzego z'umutekano wambaye impuzankano ya daso n'undi wambaye civile tutabashije kumenya inshingano ze baturusha intambwe babanza kujya kuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge nyuma y'iminota 17 nibwo baje gusohoka mu biro by'umunyamabanga nshingwabikorwa na wabona kutwakira tumubajije ibijyanye n'ishimutwa ry'aba bana bo muri uyu muryango niko kwirengarahira ko kino kibazo aribwo bwa mbere acyumvishe mu matwi ngariko bagiye kubikurikirana amazina mwaduhaye y'abo bana harimo uwitwa Niyonsaba ndetse n'umuvandimwe we mwavuze yitwa Ndayegamiye ubu umusaza yitwa Kanyishyamba na makuru rero twari dufite ariko ubwo tuyamenye turafatanya n'inzego z'umutekano dukorana dutangire dushakishe ikibazo cy'umutekano mu butangwe gihagaze gute ku buryo umuturage ashobora guterwa bwa mbere agaterwa bwa kabiri agashimuturwa abantu ntibimenyekane kandi bavuga ko batwarwa n'inzego z'umutekano harimo daso polisi ubusanzwe umutekano uhagaze ute ubusanzwe nta kibazo cy'umutekano muke dufite kuko turi mu gihugu kirimo umutekano nk'uko rero nabibabwiye inzego z'umutekano nizo kugira ngo abantu babone ituze ntabwo rero zibahutaze kuva mwagaragaje ikibazo kuko uwo muturage ntiyigeze atwegera ngo agaragaze ko hari abana be babuze nk'uko nari nabibabwiye rero tugiye gufatanya n'inzego z'umutekano dufatanye kubashakisha turebe aho baba baherereye ubundi umuturage abanye ate n'ubuyobozi cyangwa umuntu ufite amakuru ameze ate uyu muturage Kanyishyamba nta kibazo dufitanye nawe ku buryo rero numva no kuvuga ngo abana be bahohotewe nta makuru twari dufite hakwibazwa nimba umuturage ashobora kumara igihe kingana n'iminsi 3 yaraburiwe irengero mu gihe ubuyobozi bwo buhakana ko aya makuru butari buyazi nyamara uyu muryango ukavuga ko utahwemye kugaragaza iki kibazo ndetse n'ubuyobozi bukawutererana bikakuyobera dore ko abaturage badahwema kuvuga ko muri kano gace abaturage bagenda baburirwa irengero uruhongohongo ni nacyo basaba ko hakagombye gukazwa umutekano kugira ngo hamenyekane abihishe inyuma y'uyu mugambi bo bita mubisha BTN TV mu murenge wa Ndera mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valensi papi arakoze Ndahiro Valensi papirika dukomereza amakuru yacu yaranze icyumweru ku itangazo rya Minisiteri y'Ubuzima risohotse ku mugoroba kuri iki cyumweru ku itariki ya 17 z'ukwezi kwa mbere w'umwaka 2021 rivuga ko uyu munsi mu Rwanda habonetse abarwayi bashya b'icyorezo cya COVID-19 bagera ku 182 aba 182 bakaba babonetse mu bipimo byafashwe bigera ku 5395 aba kandi bakaba barimo 128 bo mu mujyi wa Kigali harimo 13 bo mu karere ka Kirehe mu karere ka Gatsibo harimo 10 mu karere ka Rwamagana 6 mu karere ka Rulindo harimo 6 mu karere ka Musanze ni 5 mu karere ka Rubavu 5 mu karere
karere ka Gicumbi bane mu karere ka Huye harimo babiri Nyaruguru umuntu umwe Ngoma umuntu umwe ndetse n'umuntu umwe wo mu karere ka Nyagatare uyu munsi kandi mu Rwanda hakize abantu bajya kwijana 70 icyorezo cya COVID-19 uyu munsi mu Rwanda hapfuye abantu babiri bazize COVID-19 aba akaba ari abagabo babiri twihanganishije imiryango y'abagabo babiri umwe w'imyaka 33 n'umwe undi w'imyaka 60 hano mu mujyi wa Kigali Imana ibakire mu bayo muri rusange mu Rwanda abantu bamaze kwandura COVID-19 kuri ubu bamaze kugera ku 11,332 muri abangaba bagera ku 2,333 bamaze gukira COVID-19 no kuvuga 36.7% bamaze gukira COVID-19 by'abayirwaye bamaze kubikira kugeza kuri ubu abakirwaye COVID-19 mu Rwanda ni 3,527 mu gihe abo COVID-19 mu Rwanda imaze kwica ari 142 muri rusange ibipimo bimaze gufatwa mu Rwanda kuva COVID-19 yagaragara hano mu Rwanda biragira ku 76,867. Reka dukomeze n'andi makuru yaranze icyumweru muri iki cyumweru mu murenge wa Gatenga mu karere ka Kicukiro umubyeyi w'imyaka 17 wabyaye ataruzuza imyaka y'ubukure yasenyewe inzu n'ubuyobozi bw'akagari yubakiwe n'umuryango remezo dore ko ari imfubyi ku babyeyi bose aho havuga ko yari yabuze aho kwerekeza kuri ubu buyobozi bukaba butangaza ko ngo bugiye kumushakiraho kuba ndetse bakamushakira n'icyo gukora kugira ngo abashe guhindura ubuzima ibarusha impuhwe bihuye iki Kevin Christian. Uyu mubyeyi witwa Uwiragiye Ariete mwisi umubyeyi gusa kuko ahetse umwana w'amezi 5 naho ubundi nawe n'umwana w'imyaka 17 y'amavuko ubwo twamusangagaho yaratuye agahinda kari kenshi nyuma yo gusenyerwa n'umunyamabanga nshingwa bikorwa kagari ka Nyanza Ncogoza Emmanuel nyuma yo kugera aho uyu mukobwa yaratuye mu kibanza yahawe n'inshuti maze umuryango remezo wa Gikondo ukamugonderamo inzu aho yaratunzwe n'abagira neza n'ubundi ubwo bazaga gusenya ntibahamusanze ariko ntibyatumye baticuru basohora uruhinja rw'amezi 5 maze barushyira hanze inzu bayihata amapiki kugeza urugo rwose baruhinduye itongo ubwo twahahuriraga nawe imvura yari irimo kugwa ibintu byose biri kunyagirwa uretse ko hari n'ibyo avuga yaburiye irengero nari maze iminsi mba hano hantu nawe ureba bashenye nari mamaze ukwezi aha hantu n'umuntu wari wamaye iki kibanza biturutse mu muryango remezo arakima nyine we n'umugore we bafatanije barangije uwo muryango bemeze nawe yikuramo abanyu bakira barahanyu bakira batera sima mamaze ukwezi bwa mbere batarahasenya nagiye kubibwira Gitifu ishebye Gitifu arabyanga bwa kabiri nabwo njya y'ishuri ndi ishuri ebyiri Gitifu umurenge arambwira nzajye muzane raporo yuzuye Gitifu w'akagari nanone arabyanga iyi nzu yari iteye sima ibintu byose bikoze birangiye nagiye nyewe nakazingira hari abantu bamfasha nyine bakampa ibyo kurya nabyaye ntagejeje igihe mfite imyaka 17 nta babyeyi ngewe ndi imfubyi abantu nyine baramfasha gutyo ngiye kureba umuntu wamamagaye ajye kumpa ibyo kurya nsanga uno mwana bamusohoye bamushyize hano hanze afite amezi 5 abantu nsanga bamutoraguye basohoye ibintu byose byaranyagiwe n'icyo gihe imvura yaraguye bimwe byarapfuye n'ibyasigaye naje nsanga amashitingi bayasenye nari nagiye hari abantu bari bamugenze nabo bamubufasha n'amabati nayo barayatwara matera yanjye sinzi aho iri amasafuriya sinzi aho biri ibintu byose bunabibuze byanduye byakozwe na Gitifu w'akazi nibaza ukuntu nzajya gukodesha ukwezi kumwe ayandi kwezi kwezi aho nzagukura kandi abantu bari bamfashije banyubakiye bifuza ubufasha bw'umuntu bakongera bakabisubiza nyine bine basenya bakongera bakabashyirira avuga ko uyu munyamabanga nshingwa bikorwa w'aka kagari ka Nyanza Ncogoza Emmanuel yamubwiye yuko nta mpamvu yo kumuza imbere imbokoboko ibintu bishimangirwa n'abaturanyi be nabo bavuga yuko uyu munyamabanga nshingwa bikorwa ngo nta gikorwa wazamura utabanje kumukora mu ntoki bagasaba yuko uyu mwana w'umukobwa yahabwa ubutabera akaba yakubakirwa inzu cyangwa se agashakirwa ahandi ho kuba muzi imbere imboko mboko ngo ndi umusazi ishuri nye zose njyewe yanga kunsinyira twamubonye yaje hano ari umuryango remezo wa Gikondo wamwubakiye inzu iruzura yayimaramo ukwezi
tubona akagari n'umurenge baje gusenya basanga nta hari ibintu babicurugi ibintu babinaga hanze nuko rero basiga ibintu binyagirwa umwana we bamukuye mu nzu aryamye bamusiga mu mvura nyagirwa arongera gondagonda agahema kabamo uyu munsi nabwo baraza baragasenya basanga adahari matera bazita hanze igikoma yari yatetse yasize nacyo barakimena mahano rwose nakwe ntago ibintu twari twigeraga tubibonaho kuko uyu mwana nimba yarubatse bitemewe n'amategeko ntago bivuze ngo bamusenyere bamusige ku gasozi tondo ajyayo wagatenga murenge agezeyo w'umurenge amwohereza kwa gitifu w'akagari ageze kuwa kagari ngo amusinyira amubwira ati se wa mwana we unzi imbere imbokoboko uri umusazi asubiyeyo nabwo gitifu aramubwira ati nge nukangera imbere uje imbokoboko mwarabwira ati se muragira ngo nzajye kuba he n'uyu mwana wanjye ko ntaho kuba mfite byatubabaje ko twari twamuteje n'amashitingi baje barayashenya barayaca nabi cyatubabaje kabisa ariko ngo gitifu yamubwiye ko nta mpamvu yo kumuza imbere imbokoboko nyine nawe urabyumva bitugukaha ntabwo yabura mu bayobozi kuko nyine gitifu na yari ya mbere abonye itamuhagije arashaka n'indi kabisa gutekereza ngaha ako kantu uwo muyobozi ko karakakira ako kantu arakakira ko nakunda atakakira utagafite ntacyo mwakora utagafite ntabwo wayizamura kuko na hano mu rugo twarayizamuye tutagafite ako dore yayishyize dawuni Nzogoza Emmanuel tuvugana ku murongo wa telefone ku isaha ya 11:29 yatubwiye yuko ari mu nama bitadushobokera ko tuvugana narindi mu nama ihangane gake ndaje mwitaba ku murongo wa telefone avugana na BTN TV umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gatenga bwana Mugisha Emmanuel yatangaje ko iki kibazo yakimenye ndetse bagiye kugikemura uyu mwana w'umubyeyi akabona aho gutura ngo ndetse bitarenze ijoro yamaze gukodesherezwa aho kuba Kwanza na chimenye. Nagikurikiranya. Kwa tugiye kumushakiraho kuba. Kubera ko hano yubatse ni manegeka. Iyo turashaka no kumureba uburyo twamushakira ubundi buryo yanabaho. Kugeza ubu ngubu bararara hehe nyakubahwa executive. Bamushakiraho kuba. Bamukodesheje ibyo kuba rimwe. Twabamenyesha ko ubwo bamaraga gusenya hangaye intambara ya Rose hagati y'abari bashinzwe gusenya ndetse n'undi muturage wavugaga yuko ubushize ubwo bazaga kumusenyera yabuze telefone ifite agaciro k'180 ipiki ndetse n'amafaranga 220 yari mu nzu maze intambara rero tati nimuva hamutansubije ibyanjye Ibarushimwe biho iki Kevin Christian BTN TV i Kigali kudafata no kutayobora amazi y'imvura ni imwe mu myitwarire ituma tugira ibibazo by'ibiza bikadusenyera inzu bikangiza n'indi mitungo ni muri urwo rwego minemi ishishikariza abantu bose gufata amazi y'imvura ukoresheje ibigega n'ibindi bikoresho gushyira imireko ku nzu mu rwego rwo kuyobora amazi ava ku mabati guca no gusibura imiferege iyobora amazi ndetse no guhoma neza inzu kugira ngo amazi adacengera mu nkuta Amaganza. Ngahombi ibiribe mu gicero cy'atakurikijwe umumaro ufite mu mubiri. Ndabizi. Ngaho bimbwire. Ibirenze indwara ibitera imbaraga n'ibyo bakubuka. Aha, ibirayo mu cyiciro mu byo bakumubiri. Oya, biri mu bitera imbaraga ko n'ibinyama fufu. Ngahombi inyama n'ibishyimbo bitera imbaraga. Oya, biri mu byo bakumubiri kuko nibiko ko mwaka ku matungo n'ibinyamisogo. Inanasi ni ibirinda indwara. Ibyo nibyo. Nizere ko tuzongera kwirinda ibirayi ngo urashaka ngo inyama nazo zikugabanyirize ibiro. Nuko ntabwo nzongera kurinda kumenya. Mubyeyi, gabura indyo yuzuye umuryango wawe mu bushobozi wawe ufite bwose. Indyo yuzuye igomba kuba irimo ibitera imbaraga, ibyubaka umubiri n'ibirinda indwara. Ku bana bato by'umwihariko bakenera ibyubaka umubiri kugira ngo bakure neza nk'amata, amagi, amafi n'ibindi. Ibirinda indwara nk'umutobe w'imbuto n'imboga kugira ngo batarwaragurika. Abagore batwite nabo bagomba gufata indyo yuzuye kugira ngo umwana atazagwingirira mu nda. Ubu butumwa mubugejejweho n'umuryango Help a Child Rwanda. Muzehe Karasira rero iki kinyobwa mutuye kitwa ikosoro. Mugabo kinyoye rwose aho na kanyamuneza. Ariko kandi ndabasaba n'ijambo.
Kaitara shaho nyumvira iki kinyobwa niba uyu mugabo yakivugira ari jambo. Ini ikosora nkanye nkabo muhamye. Ikosora twarisanga mu gihugu hose mu butike n'amalimentation. Mwizi waza kudusanga aho dukorera inyabugogo mu nyubako nshyashya y'inkundamahoro Modern Market aharebana na Iwasa. Bagane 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 ko yose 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 kabisa. Ikosora ni ya mbere. Mama ye. Ku bindi bisobanuro mwaduhamagara kuri nimero 0788 89 12 61. Alarm Show. Ngaha haba sirimu ba shopping ibikoresho byo mungo maze ukicara wizeye kutunze karite ya yindi guhesha agaciro mu bandi kandi ku giciro kitagusaba ubushobozi buhambaye. Muri Alarms Shop ni usanga za ntebe zo mu ruganiriro izi zikoze mu ruhu runoze original, intebe wicara mu kavimvira ndetse kakuvura n'amavunane. Tambuka wakure table a manger, utubati, ameza byose biteye amabengeza. Urahasanga n'ibitanda na matora zabyo, garderobe, imashini zimesa, za kuiziniere, n'ibindi twikurira ku ruganda muri Turukiya. Ese nawe ngwino udusuri, icyonzi cy'amasa aragutegeka kugira icyo utahana. Ntiwikange ngo nta mikoro kuko tukorohereza kwishyura. Ntituzuyaza gutanga garanti, twe twizeye ubuziranenge bw'ibicuruzwa byacu. Uguze kandi turamutwaza, yewe tukamufasha no kwinstala ibyo bikoresho. Alarms Shop ni ku Muhima, iruhande neza rwa Banque Populaire. Ya masafuriya yafumukiraga umunsi umwe akayo kashobotse. Uruganda Giant Utensils rwabazaniye amasafuriya akoze muri aluminiyumu y'umwimerere adafatwa n'umugese. Tugufitiye amasafuriya meza ari mu ngano zose kuva kuri litiro imwe kugeza kuri litiro 17. Aya masafuriya kandi ari mu bwoko butandukanye, harimo nka Kia Pot, Giant Pot ndetse na Boxic Pot. Itegereze neza, hatagira ukubesha kuko amasafuriya yacu hariho ikirango cyiza cy'agasafuriya gatoya kari mu ibara ry'umukara. Abifuza kugura detaye no kurangura aya masafuriya meza, mwadusanga mu mujyi munsi y'isoko ahateganye na La Galette umanuka downtown, cyangwa se mukadusanga ku ruganda aho dukorera I Masaka kwihara kuri paruwasi ya Masaka, cyangwa mukaduhamagara kuri 0786 55 95 25, cyangwa se kuri 0783 23 83 239. Waba uteka ku mbabura cyangwa kuri gaze, amasafuriya Giant Utensils niyo gisubizo ukeneye. Mukomeje gukurikira amakuru yaranze icyumweru hano kuri BTN. Reka dukomeze n'andi makuru twahabateguriye muri iki cyumweru. Rumwe rubyiruko rukora muri sosiyete y'itumanaho ya Airtel Rwanda bakoze igisa n'imyigaragambyo, bavuga ko ngo bamaze amezi atanu badahembwa n'imyigaragambyo basa nk'abakuriye ku cyicaro gikuru cy'isosiyete ya Airtel Rwanda ni Remera mu karere ka Gasabo, basaba ko bahabwa amafaranga yabo. Muri iki cyumweru muri rambuye kuri uyu wa mbere mu masaha y'igicamunsi, rumwe mu rubyiruko rukorera kampani ya Airtel rwakoze igisa nk'imyigaragambyo ku cyicaro gikuru cy'isosiyete gerere mu murenge wa Remera, aho bishyuzaga amafaranga yabo bakoreye ngo dore ko baheruka amafaranga mu kwezi kwa gatanu umwaka ushize, nk'uko abatwaganiriye bagiye kuba babigarukaho. Twebwe saa mbiri n'igice twari turi aha ngaha, twagerageje no kuvugisha n'umuyobozi umwe ahamagara n'abandi bayobozi bandi bakorana, noneho aratubwira ngo nitwitoranyemo abantu bagende bamubwire ikibazo dufite, ibibazo dufite byose babikemure. Ariko twagezeyo batwima uwo mwanya, banga kumva ibyacu, batubwira ngo nitugende ngo kwigaragambya hano mu gihugu cy'u Rwanda ngo ntabwo byemewe, ngo nidutegereze ngo sisiteme yarapfuye, tukibaza ukuntu yapfuye kandi abandi barahembwe bikatuyobera. Mbese ni ukutaduha agaciro nk'abakozi kandi twarabakoreye, ni imishahara tutimo kwishyuza nta kindi. Mu kwa gatandatu nikorera ariko nahembwa, kuvuga ngo mu kwa gatandatu twagizemo ikibazo, habayemo ngo ibibazo, niko batubwiye. Kuvuga ngo twarakoze, tumaze gukora simukadi zacu baza kutubwira ko ngo bazishyize ngo mu bintu bya macandi. Muri ibyo bintu bya macandi bajya kuzishyiramo ntibigeze babitubwira. Bagiye kubona tubona simukadi bazishyizemo. Waje ujya kuri konti yawe wacekinga konti yawe ngo urebeho, ntibyemere. Bakakubwira ngo urimo uri macandi. Iyo macandi rero bajya kuyidushyiramo ntibigeze badusobanurira ngo batubwire ngo macandi ikora gutya na gutya, birangira gutyo itariki yo guhembwa tukiri muri ya macandi ntitwahembwa. Ukuntu mbayeho n'ubundi baracyanyiba, ntabwo kugeza no munsi mpembwa no mu kwa 12, ayo mu kwa 12 nawe sinahembwe. Ubu niyo tuvugana, ayo mu kwa gatandatu twari twayaretse turayabarekera turabyihorera, turabizibanganya turabyihorera. Ikintu twagira ngo
badufashe turashaka ko baduha amafaranga yacu yo kwa 12 na kibazo rwose twaje kwishyuza ni ibigaragara kuva kwa gatano kwa gatandatu ku cyumweru bamwe barabahembye noneho twebwe twaje tugera mu kazi baratubwira ati barabahembye abandi nk'ubu ngubu nafata ko batwambuye kuko iyo umuntu akoze agomba guhembwa ariko nk'ubu ngubu hari nk'amafaranga twakoreye mu kwezi kwa gatandatu barangije igihe cyo kuduhemba simukazi zacu barazifata bazikura muri Airtel Money turishyuza kugeza n'uyu munsi icyo kirarane nkanjye baracyakimfitiye hari amafaranga y'ukwezi kwa 12 bagomba kumpemba nk'ubu ku mugoroba nagiye kubona mbona bampaye amafaranga 95 bagomba kumpa amafaranga arenga 200,000 bakomeza bagaragaza icyo bita akarengane bakorerwa n'iyi sosiyete bagasaba ko bakagombye guhembwa ngo dore ko baba bakoze ni ukuvuga ngo twebwe icyo twifuza ni uko mwadukorera ubuvugizi noneho tukaba twabona imishahara yacu natwe tugakora akazi neza kuko iyo dukoze neza nabo bakaduhemba neza dutera imbere tugateza n'igihugu imbere okay nawe nk'umunyamakuru uri umukozi iyo umukoresha wawe ataguhembeye igihe hari imishinga uba warapanze igenda itindira ubuzima bwawe bugenda busubira inyuma aho kugira ngo guteze imbere ahubwo turabona twebwe abantu bagenda bagira bate badufasha gusubira inyuma icyo twifuza ni uko ibintu byakemuka tukajya dukora bakaduha ibyo twakoreye nta kindi ikibazo muri Airtel kiracyarimo itariki yo guhemba iragera bakakubwira ngo hajemo ibibazo ngo byafeyeringa ese bifeyeringa kuri bamwe abandi ntibifeyeringa urumva nuvuga ngo twebwe biratudindira haza nyine kuko tuba tutahembwe tugakomeza gukorera muri erere nyine nuvuga ngo tuba dukorera ubuntu kuko turakora inyungu zacu ari twagahembye bakayajyana twagira ngo mudufashe noneho nk'ejo bundi mu kwa 12 simukadi zacu barazifashe bazisiba muri Airtel Money hari amafaranga duhembwa mu minsi 15 ukwezi kutararangira simukadi zacu bazisiba muri Airtel Money bamaze kuzisiba muri Airtel Money baza kuzatubwira ngo barahembye tubyoze se amafaranga mwayahaye nde ko simukadi zacu mwari mwazisibye muri Airtel Money ayo mafaranga mwayahaye mwa ngo bazisibye muri Machandi bamaze kuzisiba ayo mafaranga nitwayabona nyuma yaho biza kurangira tutayahembwe tavuga ati se amafaranga tutayahembwe ayo mafaranga yagiye hehe tutayahembwe amafaranga ajya hehe asubira muri Airtel hejuru asubira hehe cyangwa n'abayobozi bacu bo hasi bayarike nk'ubu ngubu ni ingaruka nyinshi cyane hari ingaruka zo kuba aho tuba ducumbitse tuba twarahaye ba nyiri ibyondo itariki yo kubishyura ikarenga ni ikibazo kiba gikomeye cyo kuba batubwira itariki ya nyayo tukavuga ati ni iyi ngiyi itariki bose nyiri ibyondo nawe tukamubwira ni iyi ngiyi akabimenya byose ku buryo nta ngombamizi bizazaho nyuma yazo ubwo aba bakozi bavuga ko uwitwa Nadine yari ushinzwe kuba yabahemba ku murongo wa telefoni tuvugana nawe yahakanye ko ari ubishinzwe adusubiza mu magambo yagira ati ndumva uhamagaye nimero itari yo ngewe ushinzwe aba ejenti bakuba bo baguhaye izo informasiyo bakaba bari ku kazi yo ntabwo nabimenya pe nta informasiyo mfite mu gihe aba bakozi ba Airtel badahembwa mu minsi ishize nabwo hagaragaye abakorera kampani ya MTN bashyiraga amajwi yabo hejuru bafite ikibazo nk'iki ngiki hakibazwa abakozi bakorera ibigo by'itumanaho bazakemurirwa ibibazo byabo bikakuyobera mu mudugudu wa Ntaraga mu kagari ka Nyakabanda ya mbere mu murenge wa Nyakabanda ni mu karere ka Nyarugenge muri iki cyumweru umwarimu kazi yifashishije umukarani bigabiza urupangu rw'umutwarasibo bararusenya iby'uyu mutwarasibo bashimangira ko kuri ubu ngo nta mutekano we yizeye ni mu gihe ngo uyu umwarimu kazi akimara gukora ibi yahise yifungirana mu nzu yanga gusohoka ubugome ntabwo ari umurezi ntabwo ari umurezi nta murezi wajya gusenyera umuntu kuriya ngo akore ibintu bimeze kuriya uriya ntabwo ari umurezi ntabwo ari umurezi ni umugome umuntu ukora ibintu nka biriya yakwigisha icy'abana sinzi n'uko baroga ahubwo ngo ni ukubigisha ibi byabaye ku gicamunsi cyo kuri wa gatatu aho byabereye mu isibo y'icyerekezo ni mu mudugudu wa Ntaraga akaba ari mu kagari ka Munanira ya mbere ho mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyakabanda nibwo umwarimu kazi witwa Suzana ngo yahagarikiye umwe mu bakarani bagasenya urupangu rwa Sengimana Sharire akaba asanzwe ari na mutwara sibo muri iyi sibo ubwo twahageraga Hasengimana Sharire yavuze ko kugeza kuri ubu ahangayikishijwe n'ikibazo cy'umutekano we ngo kubera yuko mu gihe umuturanyi yazanye abakarani bakaza kumusenyera bene aka kageni ngo nawe amuciye urwaho yamukura kuri iyi si ya Rurema mu kandi kashize imvura ihise numvise umwana mbwira ati se ko mbonye ko irembo bahasenye n'uwatanze uruhusa rwo gusenya sohotse nsanga bahari imbaguye
bajije abantu bambwira ko ari umudamu twifuza guturanye twa Suzana yabikoranye n'abakozi Suzana musambwe mufike nta kintu mfana wiki kikubyansenyera nta cyo nzi cyatubyansenyera ibi ngibi ukibona babyakiriye ute ku ruhande rwawe ikifuzo cyawe ni iki je nahungabanye si urabona umuntu aje agagusenyera wowe ku munyuzi bariva si kibazo gikomeye ni ukuvuga ko abo bantu baje bagasenyaga kosha basenya no kugica banyica no kugica banyica niba abwira umuntu ngo gira usenya hari agasenya no kugira ngo bamwica kuryo bwose ikibazo dufite yitwaza ngo namaze aca hana kanyura mu gwisambuye ariko niba amazi yahanyura ntabwo aza kusenyera niba namurengereye hangara ni mu nzira nari nubatse ntabwo ari mu isambuye aha ni mu nzira y'abagenzi urako ari mu muryango wanjye niba peresteri avuga ko izikahagera yandagira abantu akunda bwaza ngo asenyere usibye kubiba bivugwa na nyiri uru rugo rwa rimbaguwe ngo hifashishijwe amapiki n'abaturage babigarukaho bavuga ko ibingibi byabaye ngo ari ubugome ndengakamere ngo mu gihe Suzana asanzwe ari umwarimu kazi ku kigo cy'amashuri abanza cya Kamuhoza ngo bakababona ko nta murezi wakagombye kugaragaza indangagaciro nk'izi za kinyamaswa iyo nyiri urugo aza no kutunguka arimo guhinga imbere y'urugo mpamya yuko no kumukubita iyo suka yarimo guhingisha niba ari ipiki yari kubikora pe niyo yakubona uhise muri uyu murima wiwe aragutuka twebwe ibitutsi bye twarabihazi yadututse turabyihorera ntabwo ari umurezi ntabwo ari umurezi nta murezi wajya gusenyera umuntu kuriya ngo akore ibintu bimeze kuriya uriya ntabwo ari umurezi ugatari umurezi ni iki kandi ngo umwarimu ni umugome ntabwo ari umurezi ni umugome umuntu ukora ibintu nka biriya yakwigisha icy'abana sinzi ni ukubaroga ahubwo ngo ni ukubigisha ibi bintu nabibonye kare uyu muturanyi bari kumushengera noneho bari umumeterese yari no kwitotomba havuga ati iyi nzira hazamo amazi kandi arancengera ubwo barangije ubwo barashenye hariya barangije baragenda twashatse kumenya ukuri ku bivugwa kuri Suzana uyu mwarimu kazi tugiwe turakomanga kubera ko abaturage bavuga ko akimara gukora aya mahano yahise ajya kwifungirana mu nzu ye turakomanga araza araturunguruka yirinda kutuvugisha ndetse no gukingura ngo agire icyo dutangariza ibi ni byo abaturage bavuze ko nta n'ubusanzwe ngo nta muturage ajya ashaka kumva ngo ahubwo iteka aba yibanira n'amapusi mu rugo rwe dore ko nubwo twakomangaga amapusi yari arimo kuduhemera ku rupangu rw'uyu mwarimu kazi Nirere Angelique umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Munanira ya mbere watabaye bwangu n'inzego z'umutekano nawe yatubwiye ko uyu mwarimu kazi yari yaravuze ko ngo hari amazi amusenyera aturutse mu baturanyi bakamwizeza ko bazaza gukurikirana iby'iki kibazo ngo ariko ibyo yakoze kuri iyi nshuro bakaba babifata nk'urugomo ndengakamere ariyo mpamvu ngo bigiye gushyikirizwa urwego rw'ubugenzacyaha RIB iki kibazo rero gishingiye ku mazi hari amazi nk'uko mubibona hari ntago amazi yigeze ahabwa inzira y'amazi igihe buva abaturage bubaka amazi rero biba ngombwa ko yishakira inzira bikaba ngombwa yuko hari ubwo yinjira mu baturage ubwo rero uyu mumetrese witwa Suzana yadukiriye urugo rw'umuyobozi umutwara sibo w'ahangaha witwa Charire atangira kumusenyera amusenyera akoresheje undi muntu yaguriye arangije araza atangira kuhasenya twari tuje rero tuje kugira ngo turebe ikibazo gihari ariko dusanze uwo maitrese adahari nubwo batubwiye ko yinjiye mu nzu ariko ntabwo yabashije gukingura icyo kimbirane ryari rihari ahubwo uwo muturage witwa Suzana yari yahamagaye ku kagari mu gitondo twari twamuhaye gahunda ko tuzaza kuhareba ejo ikibazo gihari cye tukagikemura ukuntu rero yaje gufata umwanzuro wo gusenya ntabwo tuzi ukuntu yabitekereje ariko nk'uko bigaragara ntabwo ariko yagombaga kubigenza ahubwo yagombaga ku
gushaka uburyo inzira y'amazi amazi akomeza wenda yerekeza mu nzira zayo nko muri ruhurura ariko ntago ari uko byagenze nkuko bimeze rero ubu ngubu urunguru bibaye kese y'urugomo ubu ngubu no rugomo ntago bigikemukiye aho ngaha ubu ngubu umu wahohotewe agomba kujya gutanga ikirego kuri ribu Ibi bibaye mu gihe n'ubusanzwe abaturage bashishikarizwa kutihanira cyangwa se kutagira urugomo nkuru kuko ibikorwa nk'ibi ari ibyaha bihanwa n'amategeko BTN TV mu mudugudu wa Ntaraga mu murenge wa Nyakabanda mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi Pite habaho barwariye mu bitaro bya Muhima biherere mu murenge wa Muhima ari mu karere ka Nyarugenge bagaragaje ko babangamiwe no kuba barabangiye kwinjira baje kugemura mu gihe bashimangira ko ngo watangaga amafaranga ari wabashaga kwinjira hakajya kugemura ibintu bashimangira ko ari ruswa Remy Ngabonziza Hari mu masaha ashyira hafi saa sita ubwo ni ukuvuga ko ari imbere ya saa sita gato kuri uyu wa gatanu ku bitaro bya Muhima biherereye mu murenge wa Muhima ni mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali uyu ni umwe mu barwayi barwariye mu bitaro bya Muhima kuko avuga ko aherutse kubyara vuba n'ubwo aheruka no gupfusha umwana vuba kandi nanone avuga ko yaje gutungurwa no kubona mugabo aza kumureba ariko ageze ku marembo y'ibi bitaro abasekirite ba kampani yitwa Isec Security Company ari nayo irinda cyangwa icunga umutekano kuri ibi bitaro basanga bariye karungu kugira ngo njire muri ibi bitaro ngo utabahaye amafaranga uburyo bw'amayeri bakoreshaga ngo ntiwashoboraga kwinjira uyu mugabo w'uyu mugore ubwo aragiye kumureba mu bitaro ntabwo byaje kumukundira bityo abura amafaranga atanga nk'uko abandi batangaga ngo binjire bahitamo kumufata ngo baramufunga nk'uko uyu mugore yabidutangarije njye nitwa Mbonimpaye Liliane ubundi na murwaza mfite mu bitaro nabyaye ku itariki 5 nana muruka kubyara ku itariki 5 nari ubwo naratashye njya mu rugo marayo iminsi ibiri umwana wanjye yarongera ararwara ndagaruka ubwo umugabo wanjye niwe muntu ndwaje nta murwaza mfite yaraje rera njye murageza aha ngaha ngo bamwaka amafaranga ageze arababwa ati njye nta mafaranga mfite barangije bahita bafata nawe barwana nawe ubwo rero niko kubacika ahita nzanira ibyo yaranzaniye hariya hepfo ahageze haza abayobozi baza kumutwara muruka kumutwara ntabwo bigeze baza ngo bambwira ati umuntu wawe turamujyanye tugiye kumufunga njyewe mbimenye narindimo ndavuga ni njyewe yari asanzwe n'ubundi aza kunsura uko yasaga bayamwakaga ngo 500 none yababwiye ati njyewe ntabwo nzajya mpora mbaha amafaranga mureke ninjire n'ubundi saa yo gusura yageze kuko hano basura saa sita ubwo rero arangije abasekirite baramufashe baramukubita bamaze kumukubita abaturage bari bahari nibo bavuze ati mwamuretse akagenda nimba ari urwajije umugore we akamugemurira bo barabyanga ageze aho nyine arababwiye ati njyewe nta kuntu nakwicara ninjye mpanga umuntu wanjye guhera ejo atari yarya ngiye kugenda ubwo namwe mukora icyo mwumva mushaka araza ngezeho nibwo bahise baza kumujyana njye ntabwo nari imari ntagarutse nsanga bamujyanye si uyu mugore gusa kandi ubivuga ahubwo abantu benshi hari umurongo mwinshi w'abantu bagendaga bakwa amafaranga bamwe kubera kuvuga ko babaga banyotewe cyangwa bafite agahinda ko kugira ngo barebe ababo barwariye muri ibi bitaro ngo bahitagamo gufata amafaranga bakayapfumbatisha abasekirite ariko ku buryo bw'amayeri menshi kuko ngo bashyiraga munsi y'indangamuntu bayazingazinze ubundi bakayabahana n'indangamuntu aba baturage batandukanye yabo uyu musaza ndetse yaba n'uyu mugore waruturutse mu bice avuga ko ari ibya Nyamirambo nibyo basobanura nitwize Manivete nkaba naraturutse Nyamirambo nje kugemura kuri ibi bitaro bya Muhima mfitemo umubyeyi wabyaye udafite umurwaza hagati aho ngaho rero naje nsanga ngo amasaha yarangiye tugomba gutegereza ati nta kibazo tugategereza haciye akanya haza umupapa baravugana biraho aza ku ruhande afata telefone afata indangamuntu ashyiraho hatarambikaho amafaranga baramuhereje yavuganaga n'abandi umugabo ubwo ngubwo biba birarangiye uwo mugabo nyine abonye ukuntu banze ko umugore we yahise agira umujinya akinjira sasa baramufashe teremutse hirya igikapu hino ubwo ngubwo niko kuhosha intambara turagira ati saa sita reka tuzigere saa sita zirageze ni nta muntu wemere kwinjira hano byahise biba ako kanya imyigaragambyo deja kubera uwo mupapa yahise yongera aravuga ati ngiye noneho ko saa sita zageze gute mutareka ngo abantu binjire kandi natwe ati
kosa ista zageze ko mutareka ngo dushyire abarwayi bacu icyo kurya mbaye tanze cyane sinzi amazina yabo ariko abantu batunyuraga bakatambuka tureba gutya batwaye n'ibikapu uriya mugabo ubundi ni watumye ibibazo umutwe uturya cyane tubaye twumvisha akarengane yagiriwe yaje abwira umusekereti madamu wanjye yabye abana babiri kandi karapfeje ubundi akandi kari muri kuvese nimbagwa ni ngenye n'uri kumwitaho warekanka mushira icyo kurya ati ngaho ngwino bamwinjije baragenda baraganira bigaragara ko hari ikintu bari kuganiraho cy'ukuri cyanyacyo bamaze nk'iminota 15 bari kukiganira ariko batari bacyumvikanaho ubwo bigeze aho tugiye kubona tubona ngo piku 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 tuvuze induru umugabo bamukubise ahantu hose barakandagura baramuniga unamubonye agahinda kakwica abasekirite bahayiseke batatu ngabari uko bari hano niho bamukubise ubwo umugabo baramusora munaga hantu turamubaze se tonto byagenze bite ati twavuganye ibihumbi bibiri tugezemo ndababwira ati mfite igihumbi niko guhita bankubita kandi namwe mwabibonye nuko umugabo yadutekerereje hashize akanya baramureka arinjira nabwo yinjiye ku ngufu tujye kubona tubona bamusohoye mu modoka baramujyana uyu mugore uvuga ko umugabo yaje gufungwa yaje kugira atya yitorokera ibitaro avuga ko niba iki kibazo kidakemutse ataza kongera kugaruka muri ibi bitaro nubwo avuga ko ngo yaraharwariye muri make arafatwa nk'uwacitse ibitaro bigumuye ntabwo ibitaro binsezereye njyewe nigumuye kubera ikibazo cy'uko ntabwo ndicara mu bitaro nta bwishyu mfite kandi umugabo nyayo wagakoze akanyishyurira bakaba bamufunze nicyo kintu nyine umujinya navuga nireka nitare rero se ndakomeza nicaremo ahangaha ntazishyura njyewe ikintu nsaba ni ukugira ngo nitahire mve mu bitaro kuko singuma mu bitaro ndi kwicwa n'inzara n'umugabo wanjye bamufunze nta kintu nzazira nta muntu yakubise ngo yazanye urugomo ngavuga ati wenda yamukomerekeje baramufatishe bagiye kumufunga kandi njye mbyaye vuba ejo bundi napfishije n'umwana sindanagera mu rugo kuko yari ari mu rugo iwacu mu ntara sinanamenya ngo bimeze bite nicyo kibazo njyewe mfite ndi gusaba kugira ngo bamfungurire umugabo banandeke nanjye nitahire umwana njye nzajya kumuvuza ahandi ibi bibazo byose twabonye bamwe mu barwayi ndetse n'abajyaga kureba abarwayi cyangwa se abarwariye kuri ibi bitaro bagaragaje byatumye BTN TV yongera kujya kuri ibi bitaro nabwo mu buryo bugoranye ariko iza kubona umuyobozi w'ibi bitaro Chief Superintendent of Police Dr. Nkubito yanga ko tuganira isura ye irahagaragara cyangwa se iboneka ariko mu buryo bw'amajwi yemera ko niba ibi byabaye bagiye kubihagurukira ubundi ngo aba basekirite bagahanwa dore ko ngo bafitanye amasezerano na kampani yabo ya Hiseke ibintu biriho koko ko abasekirite baka amafaranga abarwaza kugira ngo babemerere kugemurira abarwayi cyane cyane bitwaje kuri aya mategeko twashyizeho ni ibintu tugomba gukurikirana by'umwihariko ndetse bakaba byabahanwa by'intangarugero cyane cyane ko bafite ubuyobozi bubagenga aribo bwashyize hariya bumaze kugirana kontara n'ibitaro ubwo ndambukana iriya kampani ya Hiseke abayobozi bayo ikindi kandi noneho natwe nk'ibitaro tumaze kubona ko igenzura koko rigaragaje ko ayo makosa akorwa tugomba kugira uburyo ki twashyikirana na ririya kampani ababigizemo uruhare bagahanwa by'intangarugero yakomeje avuga ko ngo ibi bataba babitumwe hagati ariko nanone ku ruhande rw'inzego z'ubuyobozi bwite za leta umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muhima Madame Mukandori Grace nawe waje kugera ahantu yanze kugira icyo atangariza BTN TV kugira ngo twumve icyo ubuyobozi bwabo bugiye gukora hagati ariko ushobora kwibaza uburyo aba bantu batangiye gutoroka ibitaro bitewe n'aba basekirite bacunga umutekano bagenda babaca amafaranga bayabura abaje kurwaza cyangwa se kureba abarwayi babo babura uko babigenza bigatuma abantu batoroka ibitaro iherezo ryabyo niba ubuyobozi ntacyo bukoze aba barwayi bakivuza ko abarwaza babageraho naho abarwaza babo cyangwa se abaza kubareba bo mu miryango yabo bakavuga ko iki kibazo kidakemutse ntaho ubuvuzi bw'u Rwanda bwaba bugana ni inkuru ya Remingabo nziza ku bitaro bya Muhima mu ijwi rya Celestin Ntawirusha amaboko BTN TV mubyeyi nuramukugize umugisha wo kubyara uhangayika wibaza uzakura ibikoresho byiza bizaherekeza umwana wawe kuva ari uruhinja kugeza akuze iturize maze ubihahire muri Turize Ubeho Shop
niryo duka rukumbi rifite ibikoresho byiza kuva ku by'isuku nka pampa, rinjete, amabase meze yo kumwogerezamo n'ibijyana nayo, imyenda wamwambika mu gihe cy'ubukonje cyangwa cy'ubushyuhe, yaba ari mu rugo cyangwa se wamusohokanye. Bagufitiye bibero nziza cyane, amasani meza n'ibijyana nayo bizagufasha kugaburira umwana wawe kugeza kuze. Muri Turizubeho Shop kandi tuzanagwa ibikinisho birimo nk'imodoka nini umwana yicaramo akitwara. By'akarusho ni twebwe duhagarariye pampa na renjete bya Itulize Baby. Izi pampa zahawe icyemezo cy'ubuziranenge na RSB kandi ubuhanga zikoranye buhisuka umwana wawe dore ko zishobora kujyamo hafi litiro eshatu z'amazi. Dusanga mu mujyi wa Kigali muri downtown muri etaje ya kabiri mu muryango wa S80 ateganye na La Galette, ndetse niba wifuza kurangura uduhamagare kuri 0782 74 13 71. Relax phone. Relax phone ni matora nkurangi iramba bizira guhombana kuberereme ryashimwe ubuziranenge. Ni ya yindu ryamahuka butandukanye n'amavunane ukazahiraga n'ubuvivi. Nawe gura relax phone mucukubiri n'ibibazo by'umugongo kandi ku giciro kitakugoye. Erega burya mu buzima ndi waramba utaruhutse, kandi kuruhuka nyakuri ni ukuryama ugasinzira ukavimvira wowe n'umuryango mukagubwa neza kuri relax phone. Relax form ni mungano zose into nini nibitewe n'amahitamo yawe. Mwe mugiye kurushinga rero muramenye mu majyambere nti hazaburemo matora ya relax form. Ejimbavu zidafatana n'imbaho uboshya abaryamiye umusambi bikavamo kukunenga cyangwa bakagusenda uzeze kudashishoza. Matera za relax form murazisanga mu gihugu hose, ariko kurangura ni nyabugogo inyuma y'amashyirahamwe. Mwana hamagara kuri 0788 45 43 cyangwa se 0788 64 98 28. Muraho neza, bazaniye amakuru meza. Wari uzi ko ushobora kuba wahaha aho uri hose mu gihugu hanyuma tukabikugezaho mu gihe gito cyane? Nta kindi bigusaba, ushobora kuba wadusura kuri website yacu kuri www.ahupa.net cyangwa se ukaba watwandikira kuri WhatsApp kuri nimero iri hasi, ubundi ukihahira kandi byoroshye cyane. Twandikire hanyuma tubikugezeho aho uri hose. Mu rwego rwo gukomeza kwirinda no gukumira ingaruka ziterwa n'ibiza, Minemi irasaba abaturiye inzira z'amazi na za ruhurura hirya no hino mu gihugu kwirinda kujugunyamo imyanda, kuko bitera izo nzira z'amazi kuziba bigateza imyuzure yangiza byinshi. Abaturiye izo nzira z'amazi kandi barasabwa kuzisukura buri gihe bavanamo imyanda, ibitaka n'isayo. Abaturiye ruhurura n'inzira z'amazi baranasabwa kurinda abana kuzegera, ni mu rwego rwo kwirinda impanuka. Inzu Samsung yabazaniye iduka benshi bifuzaga. Muri Samsung 250 niho honyine urasanga telefoni ishobora kugwa mu mazi ikamaramo amasaha atandatu kandi wayivanamo igakora nta kibazo na kimwe. Hagira uhasanga amahitamo muri za Samsung zimenyerewe nka Samsung S20 Plus, Samsung Note 10 ndetse na Samsung S10 Plus. Ntucikwe kandi na telefoni za Samsung ziri kuri promosiyo nka Samsung A20s. Nawe ukunda iPhone, muri Samsung 250 uhasanga amoko yose ya iPhone original, harimo iPhone XS Max, iPhone 11 Pro Max. Akarusho kandi muri Samsung 250 nuko ari wonyine usanga accessories zizi telefone za original. Samsung 250 ni mu muturirwa wa Kigali City Tower, umuryango wa 17 ateganye na Tedemir. Uzahabwirwa n'amabendera ya Samsung akuyobora. Hamagara 0788 34 93 94. Izi smartphone zose uzigurana na internet ya mango ya 4G y'ukwezi kose. Turashize Papa Sam. Mama Sam, nukuri nawe uru rubanza rwagutsinda. Si wowe watekesheje iki kirungo cya Sante. Nukuri rwose mujye mwihanganira abantu. Ikirungo asante, wowe ugiye guteka inyama, ibishyimbo, imboga, ipilawu n'ibindi biryo byose ugiye guteka, ntihaburamo ikirungo asante, kuko uburyohe bwo ni abifuza kukigura muragisanga mu mabutike atandukanye. Ikirungo asante ni
muri iki gihe duhanganye n'icyorezo cya coronavirus turashishikajwe gukaraba intoki n'amazi meza ndetse n'isabune ya Detrex kuko Detrex ni antibacterial. Iyi sabune ya Detrex ni sabune ihendutse yo gukaraba igendanye n'ubushobozi bwa buri wese. Ni sabune ikoranwe ubuhanga buhanitse ndetse n'imiti yabugenewe ku buryo biyiha ubuhangange bwo kwica bakteri zose. Niyo sabune ya mbere leta yo gukaraba, si iyo gukaraba intoki gusa kandi kuko Detrex ni sabune yo koga kuri buri muntu wese mu byiciro byose, igafasha abayikarabye gusigarana umutuzo n'umunezero kubera impumuro yayo y'agahebuzo ihendutse. Ite iyi sabune ya Detrex turayisanga hirya no hino mu marimentation za supermarket ndetse no mu mabutike atandukanye. Ubifuza kurangura mwahamagara kuri 07 788 3068. Turashishikajwe gukaraba intoki n'amazi meza ndetse n'isabune ya Detrex. Dukomeje n'andi makuru yaranze icyumweru hano kuri BTN. Bamwe mu banyeshuri bize bijyanye na siporo mu mashuri yisumbuye baravuga ko babangamiwe no kuba barabuze aho bajya kubyiga muri kaminuza, mu gihe ubuyobozi butangaza ko ngo hari kaminuza imwe yakira abize bijyanye na siporo kandi ko ngo yakira abafite amanota menshi. Ibarusha impuhwe Bihoye Kikeve Christian arakomeza n'inkuru irambuye. Hari abanyeshuri bavuga ko barangije amashuri yisumbuye bize mu karere ka Huye mu majyepfo y'u Rwanda, ariko ngo kugira ngo binjire muri kaminuza ngo byababereye ihurizo rikomeye. Iki kibazo bafata nk'ingume kuri bo, bavuga ko ngo ababizi bya siporo ngo babuze kaminuza ibakira. Aho babwiwe ni koreje y'uburezi iri Rukara, ariko naho ngo barahagiye babura umwanya, nk'uko bo babigarukaho muri ubu buryo banagaragaza ikibazo cyabo bavuga ko ngo cyananiranye gukemuka. Ikibazo mfite twize section ya football ibutare, turangiza kwiga imyaka 3 tugiye igihe cya result za kaminuza zisohotse turibura, tumenyeshwa ko twebwe tutazakomeza kwiga kaminuza. Birumvikana ngo twabyakiriye neza, twari dufite ikibazo cy'uko mwatubariza ministeri y'uburezi bakatubwira impamvu bashinze ishami abanyeshuri bakaryiga imyaka 3 yose igihe cyo gukomeza muri kaminuza, bagasanga nta mahirwe yo gukomeza bafite. Twiha turi abanyeshuri 44 twese twategereje resulta, dusanga nta n'umwe wemerewe kwiga muri kaminuza kandi amanota bari bayafite. Twebwe twize ishami ry'umupira w'amaguru ibutare, dukora exeta nk'abandi, amanota yanaboneka, igihe cyo kwapurayinga kiragera turapurayinga, tukapurayinga nk'abandi tukuzuza ibisabwa, ariko resulta zisohotse tubona nta n'umwe wigeze ubona scholarship. Aho twabashije kugera baratubwiye ngo impamvu nuko turi abanyeshuri bakeya, kandi twize turi abanyeshuri 44. Ntabwo byakunze nk'urugero nkanjye na prayinze muri UR no muri RP. Igihe nashaka kwiga sport ariko na prayinga muri RP ngira ngo nzabe shuwa yuko banyanze muri sport, hari ahandi badufata, ariko hose na hamwe turi admitted kandi amanota arahari meza. Twize hariya ibutare muri Kabutare TV School, twigamo option ya football. Hanyuma tumaze kurangiza amanota yarasohotse turaplayinga, tubona n'amanota meza ashimishije ku buryo kaminuza twari twemerewe kuyiga. Ariko icyadutangaje ni uko uwize football wese n'ikindi yashakaga kujyamo ngo yige ntabwo byakunze, ko nkanjye nari naplayinze mu bindi bitari sport ariko ntabwo nemerewe kubyiga. Rero twebwe twashaka ko mudukorera ubuvugizi mukatubariza ministeri impamvu bashyizeho opisiyo bakemera ko tuyiga imyaka 3 yose ariko na tutemerewe kuzakomeza muri kaminuza. Urumva ababyeyi bacu bararushye bihingahinga ngo badushakire minerivare, bazi ko na kaminuza tuzayiga binyuma biza kwanga. Ubwo nibwo buvugizi twifuza ko mudukorera muri ministeri y'uburezi. Nyuma y'ibibazo byose twavuganye n'ubuyobozi bwa HEC, maze Dr. Rose Mukankomeje adutangariza ko iki kibazo batari bazi ko gihari kuko ngo ari koreje y'Irukara ibishinzwe. Yagarutse ku bintu bimwe bikurikira. Icya mbere, abana b'abanyarwanda ni benshi bashaka kujya muri university. Icyakubwira kremzi ziri aha bafite za 50 za 100 amanota yarabuze na ko myanya yarabuze yabaye mikeya. Ibaye mikeya rero bashyiraho kriteri zindi z'ababonye amanota menshi, ntabwo nzi ko ari yo mpamvu.
kandi ubundi bajyaga bati mitinga benshi bakagenda bakabuzima ubu rero bavuze ngo nibakurikize kandi namwe mu buhara mwabitumereye nabi navuze ngo tujya kwedikinga private universities nizo kwa leta ntituzishyire ku murongo none ubu naho bagomba kuba twaravuze ko hari icyo bita norms and standards bivuga umubare w'abanyeshuri par classe n'ibikoresho kugira ngo ireme ry'uburezi rigerweho ariko sinzi niba ariyo mpamvu bafite amanota nta mpamvu batabadimitinga ikintu nyumva yenda cyaba ari ikibazo ni uko baba badafite intuza badafite imyanya ihagije ngo bafate abo bifuza nyuma ariko yagarutse noneho ku mwihariko w'uko ibibazo byose bitakagombye kuba biriho muri ubu buryo ahubwo ko kaminuza y'u Rwanda yagombye kubera yakemura iki kibazo tuvugana ku murongo wa telefone na Dr. Emile Bienvenue Deputy Vice Chancellor ushinzwe amasomo n'ubushakashatsi muri kaminuza y'u Rwanda yavuze ko nabo bibabaza kuba ari abanyeshuri badakomeza kwiga muri kaminuza bitewe n'ibintu bitandukanye bigenderwaho kuko ngo hari igihe abafite amanota menshi baba benshi abagize make bakaburizwamo ariko nanone ngo kujurira biremewe ubundi nta munyeshuri twangira umunyeshuri yangirwa n'amanota afite yarengeje afite hanyuma nanone akangirwa n'umubare w'abandi ba playinganye nawe ubundi se nanone akangirwa na capacity natwe dufite sinzi niba wenda bisobanutse neza ni ukuvuga iyo twakira abanyeshuri yego uyu mwaka abanyeshuri twabahaye guhitamo choices eshanu noneho abanyeshuri bakwaplayinga ukagendera kuri choice yabo bakoze ariko tukagendera no ku manota byumvikana yuko abantu iyo basebye porogaramu runaka ni porogaramu zose niko bigenda usanga ubwabo hazamo ipiganwa bikorera ubwabo competition kandi ni ibintu biri nomo none iyo dusanze rero imyanya dufite yuzuye kubera ko abo twayihaye ba mbere ari abafite amanota arenze ay'abandi kuko natwe tudashobora kurenza capacity yacu ubwo abanyeshuri ntabwo tubake muri make ibyo bo bavuga ko nta faculty muri kaminuza ari ibyo bize ntabwo ari byo ntabwo ari byo kuko dufite muri college of education ariyo iri i Rukara dufite combination yitwa biology and physical education hanyuma by'umwihariko rekana no kuvuga ko ikibazo twanagize muri iyi combination muri iyi exercise tumaze iminsi twakira abanyeshuri nuko yasabwe n'abantu benshi kuburyo abari bayisabye ariyo choice yabo ya mbere bahise banuzura imyanya yari ihari kuko abari bayisabye guhera kuri choice ya kabiri kugeza ku ya gatanu ntabwo bashoboye kujyamo kuko abari bayisabye kuri choice ya mbere bari bafite amanota arenze ay'abandi bahita buzuza imyanya twari dufitemo wababwira abanyeshuri yuko rwose tukifuza kwakira ubujurire bwabo turacyafite uyu munsi n'ejo twifuje kumenya impamvu iki kibazo cy'aya masomo ari ingume mu mashuri yisumbuye muri kaminuza bikaba ingorabahizi tuvuganye na REB batubwira ko ibi bitari mu nshingano zabo ahubwo ko kugira ngo ibibazo bikemuke bigomba kureba heke ndetse na kaminuza y'u Rwanda Celestin nawe yirusha amaboko BTN TV Rakuzi Celestin nta wisha amaboko muturage witwa Rudahunga Emmanuel utuye mu mudugudu wa Karambo mu kagari ka Karitutu mu murenge wa Muhazi ho mu karere ka Rwamagana aravuga ko hangayikishijwe n'umuvu w'amazi uturuka mu kigo cy'ishuri cya Nyarusange ukaba ngo ukomeje kumusenyera mu gihe buyobozi bw'akarere ka Rwamagana buvuga ko iki kibazo butari bukizi ariko ko ngo bagiye kugikurikirana Yusufu ubona bagenda Uyu muturage Rudahunga avuga ko amaze igihe kinini asaba ubuyobozi bw'iki kigo cya Nyarusange ngo gifate amazi agiturukamo kuko ngo atembere imbere y'amazu ye bityo ngo agasenya andi mazu ari inyuma yaho ibyo avuga ko bigiye gutuma adakomeza kubona abakodesha izi nzu kubera ko harimo izinjiramo amazi aturuka muri iki kigo ikibazo mfite ni icy'amazi y'ikigo atemba aza akansenyera kandi nkababwira nta bufasha babasha kuma akamazi aransenyera buri munsi nkamenyesha namenyesheje umudugudu menyesha gitifu w'akagari menyesha na gitifu w'umurenge
kuko ngerageza kurwana nabyo ariko bimaze imbaraga zanjye zimaze kunanirwa amazi atembaza ni menshi nta bundi bushobozi mfite bwo kuyarwanya batamfashije iyo ngerageje kuvugisha ubuyobozi bw'ikigo barambwira turagerageza kandi mu gitondo bwacya nanone ugasanga bigenze kwa kundi Kuba bakodesha izi nzu ngo bakomeza kuvuga ko zibabangamiye kubera ko ngo iyo imvura iguye amazi yinjira muri izi nzu ni kimwe mu byo avuga ko ngo bikomeje gutuma abapangaye bamubwira ko batashobora gukomeza gukodesha muri izi nzu ari nahera asaba ubuyobozi kumufasha gukemura iki kibazo birambangamiye cyane kuko umupangaye niba nijoro araradaha amazi bukamukeraho ayadaha mu nzu arwana nayo ujya kureba ugasanga ni ikibazo gikomeye ntabwo mupanga yakongera ngo ajye mu nzu yawe nangwe se yongere kuyibamo ubusanga ari ikibazo icyifuzo cyanjye cyo nabahamagariye nagira ngo mudukorere ubuvugizi turebe uburyo iki kigo cyabasha guhagarika amazi kuko biratubangamiye cyane ku rwego rukomeye ubwo twageraga mu buyobozi bw'iki kigo cy'urwunge rw'amashuri cya Nyarusange umuyobozi w'iki kigo kidukubita amaso yavuze ko atavugana natwe bitewe n'uko ngo ubushize yaduhaye ikiganiro ku mpamvu z'uko yirukana abanyeshuri bazira ko badatanga amafaranga y'ifunguro ibyo we yahise atubwira ko twamusebeje icyakora ubuyobozi bw'akarere ka Rwamagana buravuga ko butari buzi iby'iki kibazo ariko ko bugiye kohereza itsinda ry'ubuyobozi bw'umurenge kugira ngo bugikemure nk'uko Umutoni Jean umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe imibereho akaba umusigire ushinzwe iterambere ry'ubukungu bitangaje BTN TV ku murongo wa telefone. Yewe ntago icyo kibazo nteze ntago yacyembwiye ariko turakurikirana tumufasha ntago yasomerwa n'amazi duhari kugira ngo twakurikirana tukabihuza n'ubuyobozi bw'ikigo nawe tukarora uburyo uko ayo mazi ameze nimba ari umuyoboro wenda nka rigori akenewe kugira ngo tudeziye numva atari ikibazo cyatunanira turagikemura ariko reka mbwire nka landi manager ku murenge na ESC bandebere ubwo turamenye igihe bya fata ariko ndumva kuyoza amazi byo bitaba bikangaje ariko icyangombwa kirakemuka ni ikibazo uyu muturage avuga ko akomeza gusaba ko washyirwaho uburyo amazi aturuka muri iki kigo cya Nyarusange yahabwa umuyoboro adatembeye mu rugo rwe ngo yangize amazu ye ibyo avuga ko ari kimwe mu bikomeje kumuhangayikisha Yusuf ubona bagenda BTN mu karere ka Rwamagana uruhu rwawe rukeneye kwitabwaho by'umwihariko ubwoko bw'uruhu rwose waba ufite urw'amavuta urukanyereye cyangwa se ururwaye ibiheri tangira kurusiga Amara Extra Care na mavuta akozwe mu bimera karimano bigera ku 9 atunganya kandi akarinda uruhu rukanyaraye ururwaye ibiheri amwe n'urugira amavuta menshi aya mavuta mashya ya Amara Extra Care akaba afite ibintu bitatu by'ingenzi ku ruhu rwawe icyambere nuko yifitemo voka ndetse n'ubunyobwa bisigura uruhu rwawe rukeye kandi rusukuye by'intangarugero icyakabiri yifitemo ibyatsi karimano birinda uruhu rwawe kurwaragurika maze ibiheri bigashira kandi ukagumana umutuzo icyagatatu yifitemo ibihwagari ndetse n'ibindi bitunganya uruhu rwawe maze rukongera kuba rushya Amara Extra Care tangira kwita ku ruhu rwawe by'umwihariko dukomeze mu nzira y'iterambere na Liva Trading Limited ntibikiri ngombwa kujya kurangura imahanga ibicuruzwa bitandukanye bya kenkayori ku bufatanye n'inganda zikomeye ku isi zikora ibyo bikoresho Liva Trading Limited yabibegereje kandi ku giciro cy'inseko ni mu mujyi wa Kigali rwagati munsi ya Hotel Gloria Nubunane Tecno Yes Phone tuba fitigiza gahebuzo ndavuga Come on 16S na Come on 16 Pro Mia ikesha amafoto kubwa megapixel 64 ifata amavideo mu buryo bugezweho bwa slow motion turagufite izindi nka Come on 15 na Come on 15 Pro Mia Sparks 5 na Sparks 5 Pro pouvoir 4 ibikumurira iminsi na yose n'izindi nyinshi abanyamahirwe bazatsindira ibihembo nka moto amafrigo televiziyo za furante za smartphone ndetse n'imodoka nshyashya muri gahunda ya noheri ishyushye na Tecno Yes Phone dusange mu mujyi rwagati hafi ya City Plaza ahamanitse igitelefone cya rutura cyanditseho Yes Phone na Nyabugogo mu mashyirahamwe iruhande rwa MTN Center na Airtel Center uzibuke kandi gusaba ikarita iguhesha amahirwe yo guhatanira ibyo bihembo Maxoline n'uruganda rukora amarangi meza y'akataraboneka nka Silicon Wall Master iri rangi ni ingabo ifasha inyubako izirinda ibiza byose byaba biva ku mvura
imirasire y'izuba cyangwa ibyono n'inkuta byose. Inzu n'inyubako zanyu zose zikagira uburambe. Silicon Wall Master ni karite ikaba yujuje ibipimo mpuzamahanga kandi ibereye abanyarwanda bose. Uretse Wall Master tubakora andi marangi atandukanye harimo Weather Guard, silk zitandukanye, amarangi yo kuri plafond n'andi marangi yo kudekora utasanga handi. Maxoline murayisanga muri Free Zone. Wanahamagara 0718 14 69 894. Maxoline. Aha n'udusoreje amakuru yacu yaranze icyumweru. Reka mbibutse ko kuri iki cyumweru mu Rwanda hagaragaye abarwayi bashya icyorezo cya COVID-19 bagera ku 182. Uyu munsi kandi mu Rwanda hakaba hakize abantu 170 icyorezo cya COVID-19. Uyu munsi mu Rwanda hapfuye abantu 2 bazize COVID-19. Imana ibakire mu bayo. Reka mbashimwe twabonye muri aya makuru, nshimira na bagenzi banjye twafatanyije mu kuyategura, ndetse na Ntwari Trezor wamfashije ku buhanga bw'ibyuma. Yanaririyane Iradukunda, mukomeze mugire ibihe byiza kandi mwubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Duharanire kugira ubuzima buzira COVID-19. Imana ibarinde.